Hello my friends, ushobora kuba uri mwarimu wigisha abanyeshuri bisanzwe mu ishuri, cyangwa se ukaba hari ibindi bintu ushaka kwigisha abantu runaka ariko ushaka gukoresha online classroom. Uyu munsi ngiye kukwereka uko wabigenza kugira ngo ukore iryo shuri rya online. Ntago bigoye, ishuri urarikora, waba ari ibyo ushaka kwigisha abanyeshuri ukabishyiramo, yaba ari quiz ushaka kubaha ukayishyiramo bakayikora ukabona resultat. Yes, ati babikora gutse rero. Icya mbere ni ukuba ufite Chrome cyangwa ufite Microsoft Edge, yaba muri computer yawe cyangwa muri telefone yawe hose wabikora nta kibazo. Reka uyu munsi dukoreshe Google Chrome. Nukuza hano kuri Google Chrome ugakirikaho, wamara gukirikaho iyi tubikore bize muri tableau yose. Wajya hano kuri Google Chrome ugashyiramo Gmail. Icya mbere ni ukwinjira kuri email yawe. Rero Gmail, Gmail login. Yes. Tugiye kwinjira email, kanjire nkoresheje ahangahe mfite email ebyiri, isemo iyi ngiyi ya mbere niyo ngiye gukoresha nkereya ishuri ryanjye rya online. Yes, urabona hano twagimaze kugera kuri email neza. Izi ni message zo kuri email. Iyo ugeze hano kuri email rero uhita uza hano kuri 9 dots cyangwa se utudomo 9 turi hano kuri uruhande muri kutubona 9 dots. Ukimara kuhageza kasa itabwira ko hari Google Apps nkuko muri kubireba. Ukirika hano kuri 9 dots, hagahita haza za Google App, harimo Driver, harimo Gmail, harimo Gmin, harimo Maps, Search, Calendar, News, Photo, Meet, Translator, Sheet. Izi app nazo, Google App nazo ushaka kwiga kuzikoresha wambwira muri comment, ukambwira iyo ushaka kwiga nkakwereka. Cyane cyane Sheet bakunda kuyikoresha, Doc, Slide, Google One. Twebwe iyo turi gushakamo ni yitwa Classroom. Dore ngiyi Classroom, iyi ngiyi niyo turi gushakamo. Hano niho uca mu gihe ushaka gukora online classroom. Ukirikaho, dukiritseho, dutegereze gato urebe uko bigenda. Urikona ukimara gukirikaho haje create class or join class. Mu gihe ari ishuri ushaka kwinjiramo ngo ujye wigiramo, aba ari join class, ukora kuri join class. Mu gihe ushaka gucreatinga ishuri ukora kuri create class. Tukera ko dushaka gukora ishuri tugiye gukora kuri create class. Create class. Bimaze kwanda kuri create ugomba kubanza kwemera amategeko n'amabwiriza kugira ngo ubashe gukomeza. Yes. Warangiza ugakora kuri continue. Icya mbere ni class name. Ugiye gushyiraho class name. Wenda ngewe nigisha P6. Ubwo class name ni P6. Yes, primary 6. Urandika primary 6. Wenda hirya muri bracket mbishyireho P6. Noneho section, iryo shuri ni iry'iki. Yes, section si ngombwa, ushobora kuza hano kuri subject. Ese iryo shuri uzajya wigishamo irihe somo? Giye kubera ko nigisha set, reka kuri subject ikireho set. Yes, warangiza nukaza hano kuri create. Urategereza gato. Tayari ishuri ryawe wamaze kuri creatinga ngiri primary 6.
noneho ukimara gukiriyetinga ishuri bahita baguha class code. Iyi code MTGREWG5, iyi niyo kode y'ishuri ryawe. Kugira ngo umuntu yinjire mu ishuri ryawe no kubanza ukamuhereza iyi kode, akaba ariyo akoresha yinjira mu ishuri ryawe kugira ngo abashe kubona ibyo washyizemo, ibyo wagize ute, ibyo washyizemo. Aha, noneho ushaka kugira icyo ubwira abanyeshuri, ngiyi announce something to your class. Aha, wenda ikintu cya mbere ugomba kwannouncinga cyangwa se itangazo rya mbere ugomba guhereza abanyeshuri, yes, primary 6 all student, abanyeshuri bose bagomba kubona iryo tangazo. Ugandika itangazo ryawe, wenda itangazo rya mbere tugiye kubaha welcome mu ishuri. Nicyo kintu cya mbere bajya babona bacinjira mu ishuri, ni welcome. Welcome. Ukimara kwandika, maze kwandika ko ari welcome, ko ari cyo kintu cya mbere, uhita upostinga kuri post. Aha, urabona mwarimu Tuyishime Fabien abwiye buri wese welcome.